Abakunzi ba Mupenzi TV mbahaye ikaze, uyu mwanya ngiye kukugezaho ikintu wakora kugira ngo utegure ijoro ryawe neza, nujya kuryama usinzire nk'akabebe, mbese ugire ibitotsi byiza cyane. Mu buzima bwa muntu dukenera kuruhuka, muri byo harimo no kuryama ugasinzira neza, mbese ugasinzira amasaha yawe yose umubiri wawe ukenera uryamye. Akenshi usanga batubwira ngo umubiri w'umuntu ukeneye hagati y'amasaha 7 n'8 kugira ngo ube uruhutse neza, uryame ube uruhutse neza. Ariko mu by'ukuri biva no ku mirimo ukora, ku buzima ubayeho, ku myaka ufite, ibintu ibyo byose mbese ubigenderaho kugira ngo umenye amasaha wowe umubiri wawe ukeneye. Ikintu cya mbere rero ugomba kubanza kumenya ni ukumenya amasaha yawe, amasaha umubiri wawe ukenera uryamye kugira ngo ube uruhutse neza neza cyane. Mu by'ukuri iyo uri gutegura ijoro ryawe kugira ngo uze kuryama neza usinzire ya masaha yawe umubiri wawe ukenera yose, uyasinzire neza, mbese uyamaximize uko mu rurimi rw'igifaransa uyamaximize. Kuyamaximiza ni ukuvuga ngo amasaha yose uyaryame neza, wisinziriye neza, kandi mbese nta kigushikuritsa kikubuza gusinzira neza, mbese ibitotsi byawe nta kintu gicamo ibitotsi byawe mo kabiri. Rero mu gutegura ijoro ryawe hari ibintu ugomba gukora n'ibyo utagomba gukora. Reka noneho duhere ku bintu utagomba gukora. Mu gutegura ijoro ryawe ugomba kwirinda kunywa ikawa mbere yo kuryama, ugiye kuryama. Abahanga bavuga ko ikawa atari byiza kunywa ikawa nyumaho amasaha 3 ugiye kuryama. Uba ugomba kuyinywa hagasigara nk'amasaha 3 byibuze kugira ngo uryame. Ubushakashatsi bwagaragaje ko ikawa kugira ngo uyinywe ikugirire akamaro neza yo kukubuza gusinzira, ari uko ugomba kuyinywa byibuze nturenze nyuma ya saa 9. Nyuma ya saa 9 ntuba ugomba kunywa ikawa, niko ubushakashatsi bugaragaza. Ubwo rero ntabwo uba ugomba kunywa ikawa nyuma y'ayo masaha yose kugira ngo utaza kunanirwa gusinzira mu ijoro, kugira ngo ya masaha uze kubona uburyo uyasinzira neza nta kintu kikubujije. Noneho icyo ni icya mbere. Icya kabiri, kureka kunywa amazi ndetse n'ibindi binyobwa ugiye kuryama. Kuko iyo ugiye kuryama ukanywa amazi cyangwa se ibindi binyobwa, niho hahandi ugeze hagati mu ijoro ukajya ubyuka ushaka kujya kwihagarika, ukabyuka ukajya kwihagarika. Icyo gihe uba uciye ibitotsi byawe mo kabiri. Ya masaha yawe niba umubiri wawe ukeneye kuryama amasaha 8 cyangwa se 10 cyangwa se 9 cyangwa se 7 cyangwa se munsi yayo, icyo gihe iyo ubyuka buri kanya ugiye kwihagarika, uba wicaye amasaha yawe ntabwo uba uyasinziriyemo neza. Mu by'ukuri ibitotsi byawe uba wabyishe, wabigiye wicamo kabiri. Noneho icya gatatu, ibyo ngibyo ndi kukubwira n'ibyo utagomba gukora mbere yo kuryama. Icya gatatu ni ukwirinda gukoresha ibikoresho by'ikoranabuhanga nka telefone, mudasobwa cyangwa se na tablet. Mudasobwa ni imashini ziriya laptop, cyangwa se barimo n'abafite imashini nini zitari laptop bakoresha za mudasobwa n'ubundi bazikoresha mu rugo. Icyo gihe nyine ugomba kwirinda kuzikoresha, yaba telefone, yaba mudasobwa, yaba tablet, yaba n'ibindi byose bikoresha ikoranabuhanga, kuko ruriya rumuri rwabyo rw'ubururu rwica umusemburo utuma tunanirwa tugasinzira vuba. Icyo gihe rero iyo wabikoresheje ntabwo nujya kuryama ntabwo uri businzire neza, ntabwo uhita usinzira, ahubwo uratinda gusinzira ya masaha yawe. Icyo gihe ntabwo uri uyakoresheje neza, ntuba uyasinziriye mu by'ukuri. Noneho icya kane mu byo utagomba gukora ndiho. Icya kane ni ukwirinda kurya ugiye kuryama. Ubushakashatsi bwagaragaje ko niba unariye nijoro, urye mbere ho amasaha 3 igihe uza kuryama. Niba tuvuge uri buryame nka saa 2, urabara amasaha 3 mbere
ubone urye, kugira ngo nujya ibyo biryo hagati aho igifu kibe kibigogora, igogora ribe rikorwa hagati aho ngaho imbere utararyama, kuko iyo uryamye burya igogora ntabwo riba rikorwa. Rero iyo tugiye kuryama ntabwo tuba dukeneye kurya, mu by'ukuri ntabwo kurya ngo uhite ujye kuryama ntabwo ari byiza. Ubushakashatsi bwagaragaje ko niba ushoboye kutarya nijoro wabyihorera kurya, kandi niba uriye urye mbere ho amasaha 3 mbere yo kuryama. Noneho icya gatanu rero ni uko kureka gutangira kurakara nijoro ngo wumve umutwe wawe wawuremereje, kuko iyo ugiye kuryama waremereje umutwe ugerayo n'ubundi mu buriri ugasanga uratekereza bya bindi byakubabaje, ntusinzire, bya bitotsi byawe ntubikoreshe. Noneho ubwo turangije kumenya icyo wareka, ibintu utakora mbere yo kuryama kugira ngo uze gusinzira neza, usinzire nk'akabebe, usinzire ibitotsi byiza, reka noneho turebe ikintu wakora, noneho ibyo ugomba gukora kugira ngo uze gusinzira bya bitotsi byawe koko ubimaximize. Ikintu wakora cya mbere ni kwiyibagiza ibintu byose byakubabaje mu munsi, kugira ngo uze kugira nugera mu buriri wo kuza kubisubiramo ngo bikuze gusinzira. Noneho icya kabiri wakora kugira ngo uze gusinzira neza ni ugukora siporo. Gukora siporo ni mu by'ukuri abantu benshi usanga badakora siporo mu masaha ya nimugoroba, ariko ushoboye gukora siporo ni byiza cyane, kuko iyo wakoze siporo uva muri siporo ukagenda ukakaraba, umubiri wawe uba wamaze kuruhuka neza ku buryo wumva ugeze mu buriri uhita usinzira rwose neza cyane. Ariko niba utabishoboye nabyo gukora siporo, wakaraba, ugomba kujya urara ukarabye nimugoroba, ugakaraba amazi ashyushye kugira ngo uze gusinzira neza. Niba utabonye amazi yo gukaraba, basi karaba ibirenge kandi ukaraba amazi ashyushye kugira ngo uze gusinzira neza, bya bitotsi byawe ubimaximize. Noneho icya gatatu ugomba gukora kugira ngo nuza kuryama usinzire nk'akabebe, icya gatatu ni ugutekereza ku kuntu umunsi wawe wagenze, ku byo wakoze mu munsi, ibintu mbese uko umunsi wawe wagenze. Icyo gihe iyo uri gutekereza ibintu by'umunsi wawe uko wagenze, niho hahandi utangira kwandika muri journal yawe, cyangwa se mu ikayi yawe wageneye kwandikamo ibintu byawe, bayita journal intime. Iyo journal yandikamo ibintu ibyakubabaje se, ibyagushimishije muri uwo munsi, ugasanga ari ibintu byiza cyane, kuko uko ugenda ubyandika niko ugenda ubisoma, n'ubundi ukagenda ubisoma ukamenya ikintu cyakubayeho ku itariki runaka, cyagushimishije kuri iya tariki, icyakubabaje kuri iriya tariki, ugasanga ni byiza cyane. Iyo wandika nabwo uba usubiramo uko umunsi wawe wagenze. Ikindi noneho cya kane, gusenga bakunzi ba Mupezi TV, gusenga ni ikintu cya mbere gituma usinzira nk'akabebe, kuko iyo usenze mbere yo kuryama uhita wumva wishyize mu maboko y'Imana, ukumva uri mu biganza byiza, ukumva mbese bya bintu byose byakubabaje byavuyeho, kuko uba uzi ko Imana igukunda. Utangira kubona ukuntu Imana igukunda, utangira kumva imbaraga z'Imana, ku buryo uza kuryama ufite umutima ukeye, ukaryama ufite umutima utuje, ku buryo uza gusinzira nk'akabebe. Noneho icya gatanu ugomba gukora mbere yo kuryama kugira ngo bitume usinzira nk'akabebe, ni kuryama ahantu hari urumuri rukeya, ruke cyane, ndetse washaka nta rumuri rube ruhari, kugira ngo uze kuryama neza usinzire. Amasaha umubiri wawe uryama uyamaximize neza rwose, usinzire nk'akabebe. Iyo hari urumuri bituma udasinzira neza, ariko iyo nta rumuri ruhari uraryama ugasinzira neza cyane.
Ngibi rero ibintu wakora kugira ngo utegure ijoro ryawe neza, uritegure hakiri kare kugira ngo uze gusinzira nk'akabebe, uryame ya masaha umubiri wawe ukenera uryamye, uyasinzire neza cyane nta kintu na kimwe kigutega, uzazinduke ubyuke kare nta mavunane ufite, mbese wumva umeze neza. Ni ibi rero nakugezagaho, niba wowe ufite ibintu ukora kugira ngo utegure ijoro ryawe usinzire nk'akabebe, tukaba tutabivuze hano, tugezeho muri komenti kugira ngo natwe tubimenye, dukomeze kugenda dufashanya muri ubu buzima, tubeho neza kandi tuzarambe. Ikindi ngusaba wowe mukunzi wa Mpenzi TV, niba utarakora subscribe uyikore kugira ngo ikintu cyose nzaba nshyizeho kizajya gihita kikugeraho, kandi ngusaba kugira ngo ujye ubigeza no ku nshuti zawe, abavandimwe bawe, abo mukorana, abo mwiganye, abantu bose bamenye ibintu Mpenzi TV bagezaho buri munsi. Ngaha rero naho utaha ndakomeza kubashimira mwese